Ibintu bintangaje se, i Kigali nahageze, ariko ndi kubona ahantu byose ni nko mu cyaro. Ibaze ko nabo bahinga ibigori we. Ahubwo se za voka zawe nazitwaye muri bag, wihangana, nibagiwe ndahita nzitwara. Kigali barambwiye ngo nta voka zihabaga, ubwo nizo uzajya nyine. Wihangane, ihangane. Mupira gato mubwire boss ko nahageze. Boss, boss, boss. Yego boss, nahageze, nahageze. Umumotari arambwiye ngo ni mu Izindiro, ihita nkomeza ka gahanda wambwiye gatambika k'ibitaka. Gira vuba shangwe n'unkure muri uno mwanda wanyu. Ubundi Kigali murahinga we. Akaragaya po. Ahantu haba ibishanga. Nari nzi ko i Kigali mu mataje gusa. Ngangwe numfate, gira vuba vuba, gira vuba. Nizere ko hari n'ibiryo. Ntose naje gushaka amafaranga nyine n'ibiryo ndetse no kurya. Se nzabaho narya? Sawa, ntari ngwino. Bro, ni wowe se? Ni wowe? Inde se? Ni wowe mukozi bambwiye? Njye ndi umukozi. Tugende nyine gukura imihanda batagufunga mu biraro. Ese njye ngiye gukorera wowe? Nyine tugende, boss ari mu rugo. Yes. Uretse gato. Hari ikintu ntari kumva. Ni we boss? Wingora man, cyangwa mvuge ko nakubuze maze ugende. Wowe yasobanura, ni we boss? Ndi murumuna we, dutahe mu rugo man. Nahize ngo uri boss n'ibyo bikwega. Ariko nizere yuko wavuye iwanyu uriye kuko Ese ko ufite inda? Nyine dutahe mu rugo. Hehe se? Tugende. Mu cyaro? Oya, tugende man. Nzi ko ari kuri ya mataje. Ahubwo niba ari ibyo murasubirayo. Iwanyu ni kure kabisa. Uturuka i Nyamasheke. Ndi wakurikiye mu Nyamasheke. Tujye mu nzu y'ibiryo man. Hari ibiryo se? Ndabona ushobora. Ehe! Nimba ari mu biryo nta kibazo ta. Ibiryo byo nta kibazo. Ahubwo se Buri munsi Wowe uri mu biki? bafata. Wowe uri mu biki? Dore cya kijuma dodo. Uyu ni umukozi wacu man. Yego se. Ahubwo wowe reba uramwica. Ubu se ko umwisha ataranatangira akazi, ubwo wowe biraza kugenda. Wihungura man, mureke. Oya, genda. Uramuhungura bugori se, urabona ari ikigori? Uyoboye ko ya safuriya yacu bayinjije bundi hari ya safuriya yari iteretse hariya Uburangare bwawe barayinjije. man, kugira ngo iriya safuriya bayinjire. Rero uzajya mbafata. Ese wowe ikomberaga hanze, urabona ko batari buyitware? Kandi njye Inzoga. Ashobora kuba arwara n'igicuri. Nakubwaye ibyo ni akazi. Njya ndwara igicuri iyo nabonye ibiryo. Bacurika ku isi. Ubundi ikintu gipfuye bari ubwo ndaza kureba uburyo uzabivuga. Ubwo se njye umwishe abantu uramwishe. Zamu rero narakubwiye. Ibintu byo Uramwishe. kumara kurya ibisorori by'ibiryo Uramwishe. ukumva urabyimbye. Njye nahamagara abaturanyi baze bamurebe, uramwishe, si nguyu. Urabeshya. Njye ndikoza mu baturanyi. N'ibiryo nari namuteguriye maze apfuye Njye ngenda atariye. ndikoza mu baturanyi. N'ibiryo nari namuteguriye, urusorori rwuzuye amafiriti Do do. n'inyama. Do do nabivuga. Do do kirahagura. Ibiryo. Nese, wowe bigenza ute? Ibiryo. Do. Hatari. Ibiryo. Ibiryo. Muranyishe. Shaki warere kiriya igicucu. Je. Dore bya bintu biba kwa gitifu Ese wacu. urongera urapfuye? Sima. Yes, sima. Njye nzaza ndara hano hanze. Yesu we, sima. Ibi bintu biba kwa gitifu wacu mu cyaro gusa. Urinjira cyangwa nigire mu nzu? Ibyo bya gitifu man, hari uwo waje kurega hano? Yesu we, dore ka kantu. Ye, aka ngaka nzankarara. Usisi aha ngaha nahita njyaho. Nahita njyaho, njye nzandara hano hanze. Ni nko kuba minisitiri. Ariko sha, nawe ubanza uturuka kure, Nyamasheke ni kure nawe. Yesu we. Nyamasheke ni kure. Igihe nangiye kurya impungure ariko ubu narinziriye ubonye igipfunsi mukubise ndakimuko. Ariko ibintu byo mu cyaro biba bikomeye, uzi ko yarakomeye nka cya gitafari cya munyu mukubise ingumi. Sha mukubise ingumi ahita areba nka tenge. Sha ndamukosoye, ariko ukuntu akunda ibiryo nanjye azajya amfatira abajura igihe nasinziriye, kuko ukuntu akunda ibiryo sha ndamutinye nanjye kabisa. Boy Caritas none niba yagiye kuvumba he? Boy Niko Mense Yego boss. Ngwino man. Uri ndo wabigishije guteka? Ukunda ibiryo wakujyana ahantu mu Burundi. None rero reka nkubwire. Ama akazi ateye gutya. Uzajya ubyuka mu gitondo ukorope, sibyo? Gutera ipasi urabizi? Gukoropa ni iki? Ubwo no gutera ipasi ntabyo. Gutera ipasi. Gutera ipasi. Ntabwo ari ugutera amagi man. Noneho gutera ipasi ntabwo ari ugutera amagi. Noneho uteka ibiryo, ube wafura utwenda dukenya. Hano nta mirimo n'inyama zanjye. Kuko do ni njyewe na grand frère imyenda yanyu n'utwenda twawe, ariko weho n'ubundi si myinshi ni ibiri. Bagiye guseserezanya. Si twabaye inshuti, si ibyo. Ubundi ifiriti ubu uyiheruka ryari? Nayiriye kuri Noheli cya gihe muzaza kudusura. Izuba uri kuryumva? Izuba si ry'ikigali nyine, tubwire nkomeze. Gufura, guteka. Amazi yarahari. Amazi arahari, Zamu arahari nawe. Ibintu ni munange ubwo, ariko nyine akantu ko kumenyera nabonye utangiye gukandagura kuri televiziyo. Kuzamu nawe ujye umubwira usikina nkubise nuko iyo nabona uno muceri n'izi nyama ntabwo nari kuba ndiho. Akarakuzi zibonye ikina nkubise we. Siko wagira ngo ise ndota mama yaje kundeba. Okay, ngewe rero hari ahantu ngiye kureba umubebi. Hari akana nereta nyine mubifuhiremo nyine tu. Akana? Ubwo we turi abana. Ibyo ntabwo bikureba. Akana. Turaza gusubira. Sawa. Ujye urugura inkweto zashaje. Inkweto kuba zashaje. Kasongo mbona wewe. Ntabwo zasaza kurenza wowe. Usa n'inzobe. Ububosi bw'inzobe nabwo senyutse gute? Nanjye ndi inzobe. Boss nanjye ndi inzobe. Ugiye. Ndo banyabizaga ngiye muri kunyabiza nk'inka. Ngiye ndi inka. Ngiye muranshora ku buryo mumamaga. Ni wowe uri kumamagara kandi. Bamubwiresha. Nongera nkwabize se. Wabonye nkubita kuri gate ugira ngo. Noneho ntabwo ndagukubita. Ndakubwiye ngo ukore nshonje bro. Noneho ndagucoma nk'ucoma igisasu. Yewe urazi. Ibisatsi bikaraze gusa. Ibisatsi bikaraze se wajya ngo utu tujwire uba wakuye mu cyaro n'ibi bigofero bibi. Umva nje nuko nari nshonje. Buno ubumenyere maze kurya inyama nagukubita. Urwo rusatsi rwawe ngo rukuruta ubundi kujya kwiyogoshesha byapfiye. Urwo rusatsi rwawe rumeze nk'uno musatsi wanjye wa hasi. Tonde bro. Ijwi risigaye zifite bake mu gihugu. Mbabarira. Izo ni dreads. Se kuri kumenya bite byawe. Kandi ndi mu kazi kanjye akahe kazi utongera kwinjiramo kuko ushobora kutamurenza hariya. Sibange kuri umuzamu. Ndi umuzamu. Ushinzwe njyewe cyangwa ushinzwe igipangu? Nshinzwe wowe negira mbimare. Uzana mu baby ita nk'urubura. Muzi ko kikamubwire njyewe. Nukuri kw'Imana. Nkukubite. Gusa uyu mukiga yamvuyeho nkinje. Gusa abantu baba bari gukomanga mu masaha yo kurya. Watse gukomanga shanga uri gukomanga ni ku rugo rw'iwacu. Watse kunsakuriza shanga. Bite byawe. Tukubajije ngo bite byawe. Hey, boy ari he? Uretse gato, reka abajura buryo n'undi munsi bashaka ubwenge. Nkubwire sha singana nawe. Nakubajije ngo bite byawe kuva uri kujyayo. Urinde se ahubwo wo kwinjira mu gipangu cya urinde ndi umuzamu hano. Boss yanyize amakazi. Urinde wo kwinjira mu gipangu. Bite byawe sha. Ibisasi by'abarara ndakuba. Jya hasi, jya hasi, jya hasi, jya hasi. Icyo byawe uri kujya he? Urinde. Haguruka hano wagisambo. Ndavuze ngo haguruka, haguruka bro. Ibisambo ngiye nzayabifata, nzayabifata ibisambo. Nkaho waryaga he? Rero se bari Uje kwiba? He, ndakwishe bro, fata ibyawe. Ndakubwiye ngo ahangaha uragenzwa n'iki? Ninde wakuzanye uje kureba? Igisambo kigenzi cyawe kiraje se? Nawe ngwino, nawe ngwino. Seko numva ufite urusaku hano. He boss, ngwino boss, ngwino nkubwire. Suma yakaze umunsi umwe. Yarafure komera. Uretse, uretse, uretse. Ukorana n'ibisambo. Ya mafaranga nayakoresheje neza. Ega fande. Tuza baze. Esa. Ko wikohoye wabaye. Niko wikohoye wabaye. Uretse gato ariko. Imyenda ko itari hasi byagenze ute? Imodoka. Uyu ninde? Eh? Uyu ninde? Ni wa mukozi wari wambwiye nkuzanire. Ahubwo se ko nduzi yambaye ubusa bigenze ute? Yavuye Indera, yavuye he? Ni wa mukozi Aho agenda avuga hagana he? Ndagucoma nk'ucoma igisasu. Njyewe urazi. Ibisatsi bikaraze gusa. Ibisatsi bikaraze se wagira ngo ni utu tujwiri uba wakuye mu cyaro n'ibi bigofero bibi. Nagucoma. Dusubize ku musaraba. Ni uko nari.